umunsi wa jero Rayon Sport twari twayicumbitseho ubu ngubu dufite isaha irenga tugomba kuba tuyiriho ikipe yatsinzwe na Kiyovu itego biri ku busabano ruvuga bati ni giye kirageze kugira ngo Masudi atange ikipe yabandi nyuma bikurikirwa no kuvuga ko ikipe ishobora kumwirukana ni nabyo nacyo kigezweho ubu ngubu Foste birango ni nacyo cyagaragariraga amaso y'abantu muri matches za gishuti ashidikanywaho abantu bati igihe babe bakimuhaye wenda champion itangire ndabyibuka nari nkira ahangaha mu rukiko nanjye nkajya mu defender nti matches za gishuti si match wapimiraho umutoza yego atari yari twaye nabi ageze ku rwego rwo kunganya na Nyanza atsindwa na Gorilla ikipe zo hasi abantu tutara cyagerageza abakinnyi n'umutoza umaze igihe kinini muri reyo ngira ngo aya amezi abaye atoza abaye atatu aruzuye ariko nk'akazi amaburuku n'ukwa kane ko bamushyizeho mu kwezi kwa karindwi niba ubyibuka neza abanza no gutaha abanza gutaha aragaruka amezi atatu ni amezi ahagije ngo umutoza ababonye ikipe yabonye ikipe nziza abakinnyi bacyaye nta kipe nka Kiyovu Sport yabatsinze ejo bundi ntumbwire ngo hari umukinnyi nkawe unanifite nawe cyangwa Yusef cyangwa Muhire Kevin cyangwa Breze ni abakinnyi bo ku rwego rwo hejuru nta n'ikipe igira cumi n'umwe bose bameze neza ariko abakurikira imyitozo ya Rayon abayikurikira muri match nta kintu na kimwe Rayon Sport ikina si ikipe ihererekanya uvuga uti yatsinzwe yakinnye ni Kiyovu iguheza umwuka ikaguhaga umuzamu wa Adolphe agakora akazi ni Rayon Sport idatanga icyizere namba nta kindi rero wakuretse kubwira Masudi jya ku Rwanda ahubwo rero yaranatinze igitakaza match ya peri ibagomba gutekereza kabiri uratsinda Etoile de l'Est wa nta nkuru bigoranye ikipe ivuga uti mwatwibye mwasimbuje gutya ugaherukira icyo ntunatere mwiza none sa peri Pierre hari ikintu yigeze akora Kiyovu Sport kimenyi uri mu bihe bibi ari idegembya nabonye posting avuga ati another clean sheet ati nkoze clean sheet nta gitego ninjijwe yatewe nandese shobora kwibeshya uti kimenya na akazi namba uwo rero Masudi Rayon Sport yaratinze rwose ariko Foste mbyibaze ni gute umutoza nka Masudi Juma ushobora kuvuga uti se Masudi arasubira inyuma kujya imbere Masudi Juma watoje 2017 imyaka inishize si wowe none arakora ibintu birushaho kuvuga ngo si uko nabyita bitandukanye biharanye wa mugani uburi cyerekezo cya Rayon Sport ukabona ko noneho igiye kuzajya ishobora gusubira ku mwanya wa karindwi ariko Masudi navuga ko ashaje imburage uri hari n'umutoza wenda wa mugani usaza amaze n'imyaka muri kariyeri tufate nk'urugero nk'ubu Jose Mourinho yavuga ati arimo aragayika ariko yatwaye ibikombe ahantu henshi ariko Masudi arushye atakoze atarazamuye ndetse ntiyaje 2015 Masudi yahagiye wamubonye 2015 umupira ngo 2014 cyangwa 2013 burya yabonye lisansi hakiri kare ari naho arusha twagiye impaka nawe turi kumwe na Migambi atubwira uburyo ngo yakinnye ari umwana mutoya ngo atarageze imyaka 40 Masudi waje muri APR 2015 2015 n'uyu munsi ni imyaka 26 urumva Foste none se yaje muri APR afite 12 yaje muri APR 95 harya A arayifite cyafite B afite A afite A Burundi abafite A ni nyinshi cyane abakora Burundi barazibonye rwose ikintu batazitwaza kuri Dominique yarazibahaye usiye no vanga kama njugu nabwa bunyobwa bukaranze uko babutanga anta uyu munsi Masudi Juma irambona Foste yaratarasoza yaratarasoza Masudi Juma ni cyo mubaza Masudi Juma ko bigaragara ko ashobora kuzarangira bya bindi bavuga mu mupira umwana mutoya baba ngo bamurinda kumukinisha buri munsi kugira ngo umupira utazacuye uko gashira ari utavuga ngo Prince bakeneye kumurinda kurinda umupira we Kazu icyo navuga Masudi ashobora kuba yarananiwe kumanajinga sixe zo mu butoza aje 2015 nk'umutoza wungirije muri Rayon Sport yitwaye neza muri Rayon buretse gato aho ha Bugesera buharitse yitwaye neza muri Rayon sezo ye ya mbere icyamahoro yagitwaye na championnat Rayon yaragurukaga iraya Masudi bagitaye nta nkuru 2016 niwe nyiri bataye igikombe kubera ikira bataye igikombe Rayon itsinda APR 4 urayibuka iyo match ndabyibuka yabakasirye bahise banganya na APR amanota 58 kuri 58 ariko uribuka itirimuka gute Rayo yaje kunganya na Sunrise inganya na Gicumbi urumva yanganyije match ebyiri gitsinzwe indi match APR itifatiraho
yanganyije na sanaze niyo yabanje yego inganya na gicumbi itsingwa na muhanga ni muhanga yikwe kugikwishamane ako kantu ubwo nitugeze tugategerezaho kuki masudu yuma tsinza pere bine agatirimuka muhanga gutyo muhanga mute kimwe ibaza yateye pere bine ariko amahoro agira ijambo abantu batwagerageje nka kukurikiye aragitwara ameze kuba notameza 73 na urageraho uri mu Brazil yageze 72 Robertinho. Ahora agira 73 ya masudu yuma. Koto tureba kose ko mutoza atwa igikombe. Ariko ni tureba ngo yagirije amanota. Akenshi nta peri niyo championnat ifuri biri muri za 66. Eh, apeni ni nta bugeza 70 amanota. Hanyuma soze kuri icyo Icyo gihe rero navugaga ibyo bihe abigize ari umutoza mushya akora akantu nkako Zidane yakoze ahita ava muri leyo byihuse. Ava muri leyo izo za Simba giyemo za Bukavu dawa muri bugesera bugesera naho ntabwo byari bibi ariko nanone icyo kintu leyo yamuhaye leyo iryo zina yamuhaye byamuhaye akantu ko kwiyemera mukuntu akantu ko kumva ko ahisa bo umutoza w'igitangaza kuko aje urumva shoje umupira muri za Interstars 2014 ahisa bo umutoza aje mu ikipe ikomeye nka Real twaye igikombe byamunaniye ku managinga abantu bakubwira ko nta hantu na hamwe atagiranye ibibazo n'abantu muri AS Kigali no muri iyo bugesera nibyo Bugesera nibyo kazunga ajya kunda gwa ati na musaruro mubi ariko yananiwe kumvikana n'abantu yo bakuva we yumvaga ko akomeye ari wambwiye ati ari hejuru iki nibyo tangaze no kuva muri leyo yavuyemo makuru ndimo kumva gutoza muri match ya weekend biragoye uko mbyumva nibi gutangaze ko Mbarushimana nibi munani azasubira muri Bugesera kuko baravuga ngo umupira bari biteze kuri Mbarushimana barawubuze Masudi nubwo aragoranye hanze Ariko kurwego rwa Bugesera urumva Bugesera sireyo leyo ni ikipe y'ikigugu nabyo nabyo babireberaho ariko mu rwego rwo gukina umupira Bugesera ku musaruro Masudi Juma nta kibazo mufiteho aze Masudi ko atagikina kazu iyo Bugesera ko nayo yaba yibeshye nabyo Masudi ku mitoreze erega hari ukuntu umutoza anta ndetse na Saddam atsindwa tukaba tutarana kina Masudi yarakwatakaga mu myaka ishize ikipe ikaba ikintu kavuga utari kwa rakantu kaburamo kuntu ikipe ikino kaba na harabura kina reyo yavuze byose kuko niyo yatsinda n'umukini ku giti cye byari twavugaga ngo lag yatsinze igitego cyiza cye ku giti cye si igitego ngo ni iki kipe ni lag yatsinze Mozambique ku gitego cye Ni Rayon Sports ni onana uzakora itandukanye ku giti cye. Niba ari match zirindwi atsinzemo match enye urumva ko ari onana. Ni leyo ya onana. Urumva. Ariko umpira amasudi y'uma abantu barawubuze. Nawo. Barawubuze. Biro ryoshye. Ubwo rero ariko Foster hagataho turasoza. Aje akwisanga arimo aracuyuka. Navuga ni Foster. Biravuga ku mwanya wose urwandiko rushaka gusohoka. Inkuru breaking news. Biravuga ko ku munsi w'ejo habaye inama na wazungana n'abantu bo muri leyo mu kanya gato. Habaye inama inama zigera muri ebyiri harimo niyabereye ibugesera ibugesera kuri kari akabari ka perezida perezida uhe Jean Fidel akagiraga nahe badufashe baterekemo urenze kuri Aristas urabona uvuye kuri hoteli Golden Tulip ukambuka gatwara gastasi ugeraho hano iburyo ndakabona munsi y'umuhanda ruhande rwawe hari akabari kari munsi y'umuhanda nako Kanini kunu kanini kara ibyo na mantara bidwa neza mukanye badufasha abantu bari ku buhanga bw'ibyuma batereke mu highlight za Rayon Sports bivuga ko rero bumvikanye ko rwose gasoze Foste turafata indi saha nyuma ya Foste ya banarije umusaruro bareba mu myitozo byo twahoze tuvuga byishingano barazimuhaye nta wigeze umuvangira ni Rayon Sports uyu munsi tutacyumva ngo umukinyi ntiyahembwa afite hari ibibazo binibi apana Masudi rero agera kuri level yo kutumvikana n'abakinnyi ibyo bibazo birabaye insinzwe zirabaye bakamubaza batesura kuri iki muri match zitaha birabura neza neza buri gisubizo imyitozo nta kintu kirimo kubayikurikira umunsi kundi match twebwe tureba match nta musaruro Rayon Sports itanga bumvikana ko rero iki giye gukorwa kitari cyarangira sinzi niba hantara andi makuru afite ari uko bagomba nkuko amasezerano abivuga mu myaka ibiri yasinye bagomba kumuha mu miliyoni hagati yenye neshanu masuye batandukana mu gihe baba batandukanye nawe akagenda mu mahoro ibyo ko byoroshye ni zo zikene yo muntu umwe akaza akazirambura ku meza kuko ati ibindi bikurikira nyuma buri sostene prosperi no akazi tanze cyangwa president w'ikipe ah president w'ikipe wena shakwata zifite rero niyo abanyamuryango rega mukode
buriya ariko rero nange ndi ku ruhande rwa Anta iyo kipe yo gushakisha president ntakina kora president ndabwo turabigeraho kazu rero hari zindi mbara gubona no guhinda bigura ngarya bura hano runaka president stange ko aza kazu ibintu byo uzaje ubyegeka kuri prosper ngaho muhirekeje ngaho yabazanye muhirekeje abakinyi nenye eshanu prosper oya president stange ko afite ayi avuga ati kipe rekanye kureho umugogoro rwose kuko yangorega no gutinda kazu no gutinda kumurekura no gutinda kumwirukana nabyo biraza bayaratinye atinye kuyatanga none se ubona hari amafaranga atanga match ya pere nyuma yagomba kuba ari yari guhita agenda akamuga bati niba ari eshanu zifite yatsinze etoile etoile bigoranye anganya irusizi yego atsinzwe na Kiyovu atakaza atanu reyita agomba gutakaza iza kuba ifite umutozo kuko niyo bari gufata Roma mi Marcel bakavuga ati buyitoza by'agateganyo mu gihe dusha ko ni umutozo Roma mi ndahamya ko atari gupfa gutsindwa iyo mikino kuko nta kindi cyakorwa ariko umugane wa Anta uwo president nawo babayika gutanga eshanu ukomeza amasaha nagira vuba ibyo ni minasa bina imibare ya Masudi Juma ubundi yo nama yarangiye ku mugoro Masudi Juma yatoje imikino 17 atsinda 7 atanganya 5 yinjiza ibitego 16 yinjizwa 16 harimo na za gishuti harimo ni za gishuti ni 17 yose byo muri rusange ikipe ifite amanota 11 kuri 21 10 narimwe kuri 21 narimwe kandi ari muri rapere muri championo mikino 7 kombara kwa pereza tsiri birane byayo byose